Marindizeye ndagushuhuje guhayikaze muri iki kiganiro ikiganiro tugiye kugirana ku bijyanye n'amateka ya Nyamata. Nyamata wanditseho washyize mu gitabo wise Life and Death in Nyamata, la vie et la mort à Nyamata, ubuzima n'urupfu I Nyamata mu Kinyarwanda. Iki gitabo rero nagira ngo mu gutangira ukitubwire aho wavanye ibakwe ryo kucyandika, ariko nakwibutsa yuko uretse kuba n'umwanditsi uri n'umushakashatsi ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ukaba nyine utuye ubu ngubu ku mugabane wa Amerika. Ndizeye rero ntabwo ndi bwizimbe mu magambo mu bintu byinshi, nagira ngo dutangire utubwire impamvu wanditse iki gitabo. Makoze cyane Karirima. Nk'uko mwabivuze muri titre y'igitabo, ni igitabo cyitwa Ubuzima n'urupfu I Nyamata. Umwana mutoya mu rusengero rwijimye mu Rwanda, cyangwa se ubwo ni igihe wongeyeho titre yose muri rusange, Memoir of a Young Boy in Rwanda's Darkest Church. Ni igitabo mu mpine yacyo gisobanura nashatse kucyita, ariko nkagaragaza cyane cyane amateka u Rwanda rwaciyemo, yaba ubuzima yaba urupfu, byose byabereye I Nyamata muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Hanyuma rero Nyamata ikagarukamo nk'ahantu mu by'ukuri hari ibimenyetso by'amateka ya Jenoside, ariko ahera kera cyane, ni ukuvuga ngo ahera mu gihe 1959. Hanyuma rero nanone nkongera nkavuga nti ukwibuka umwana mutoya, Memoir of a Young Boy in Rwanda's Darkest Church, mu rusengero rwijimye rw'u Rwanda. Hariho abantu bambajije bati se kuki church wavuze ko church iri dark, ntago ubona ko hari church wayisize isura mbi. Ngira ngo ni byari mu nyito y'igitabo, ariko ishaka kugaragaza amateka muri rusange avugwa mu gitabo. Wambajije rero uti byaturutse he amateka, kwandika kino gitabo byaturutse kuki? Hanyuma nanone kandi urongera kuvuga uti ese amateka ya Nyamata ahurira he n'iki gitabo? Nyamata uvuka wavukiye kandi wahuriye n'ibintu byinshi cyane, mbese muri makeya nibagiwe kubivuga muri introduction yuko uvuka I Nyamata. Murakoze cyane. Ni nko mvuka koko mu cyahoze ari komine Kanzenze, ubu ngubu ni mu murenge wa Ntarama, mu kagari bita Rwangara, mu kagari bita Kanzenze. Hanyuma rero Nyamata ni nk'umujyi w'akarere ka Bugesera, n'ubundi ikaba yarahoze ari sheferi kera ya Bugesera muri bwo ndavuga mu gihe 1959, kuko ariho kino gitabo gihera. Mu by'ukuri siko nahabaye, ariko sinari ndi w'icyo gihe, ariko muri iki gitabo ngerageza kwibaza kuri ayo mateka, cyane ko ayo mateka nayo mfite aho mpurira nayo, cyane ku babyeyi banjye. Hanyuma nza kuvukira rero I Nyamata, nako I Nyamata mu Bugesera, ariko nsanga ababyeyi muryango wanjye wajyanywe uri mu bajyanywe mu Bugesera mu 1959, bakaba bari muri bamwe mu Batutsi bajyanywe mu Bugesera. Nibutse ko
mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda bo bari mu baje nko mu cyiciro cya gatatu igiciro cyaje ku itariki makumyabiri n'eshatu z'ukwa cumi na kabiri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda hanyuma rero wenda kuba atazi amateka y'Ubugesera cyane ni uko Ubugesera bwari busanzwe butuwe n'abandi baturage ariko budatuwe cyane kuko hari bwari bufite n'igice kinini cy'amashyamba hanyuma rero muri mirongo itanu n'icyenda ubutegetsi bw'Ababiligi buza kuhimurira cyangwa se buza kuhajyana Abatutsi babakuye mu gice cy'amajyaruguru ahantu hari akarere ka Gakenke ubungubu ndetse n'ahari akarere ka Rulindo ndetse n'akarere ka Burera mu by'umwihariko hanyuma kandi sabo bonyine bajyanywe mu Bugesera kuko hari n'Abatutsi bakuye mu majyepfo mu gice cya Butare cyahoze ari Butare n'igice cyahoze ari Gikongoro bombi izo uko kujyanwa mu Bugesera ntago kwari bwari ubusabe bwabo Abatutsi bajyanywe mu Bugesera kenshi bajyanywe basize ibintu byabo inyuma harimo inka harimo imitungo n'amasambu ngira ngo ntago abenshi bongeye gusubira cyangwa se hafi ya bose nta n'umwe wigeze yongera gusubira aho bari batuye ni muri icyo gihe rero kandi n'abandi banyarwanda birukanwe mu gihugu benshi bakajyanwa mu bakirukanwa bagana mu gihugu cya Congo ku bari begereye ibice bya za Rusizi n'abandi bari begereye igice cy'Uburundi za Bugesera n'ahandi hanyuma no mu Bugande ndetse no muri Tanzania hanyuma kandi ikindi gice cyajyanwemo Abatutsi icyo gihe ni Umutara usibye ko bo baje kugera aho bakahava bakajya muri Uganda Ubugesera rero buza gusigara ariho ari cyo gice cyajyanwemo Abatutsi ku ngufu mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda abajyanwe mu Bugesera rero reka bari bo nibandaho kuko ari nabo n'igitabo cyanjye gikomokaho hari mu muryango wa papa by'umwihariko hanyuma rero baza kugera mu Bugesera nk'uko nababwiye mu ijoro ryo ku bucya Noheli ba mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda hanyuma ntago bahise bagera i Nyamata kuko babanje kurara hariya hafi n'ahantu bitaga icyome ku kiraro cya Kanzenze hanyuma rero nyuma yaho bajyanwa mu nkambi ya Nyamata bayibayemo imyaka ibiri kuva muri 1959 kugeza 1961 hanyuma muri 1932 aho kugira ngo basubizwe mu byabo basubizwe amasambu yabo basubizwe inka zabo bari barasize nyinshi bari barasigiye abaturanyi bahabwa icyo gihe bahawe isuka umuhoro wo gutema ishyamba kugira ngo bongere baremo ubuzima bwabo muri iki gitabo rero na wavuze watangiye uvuga Life and Death in Nyamata ntangira nibaza kuri ubwo buzima ntabayeho ariko mu by'ukuri nakuze numva ababyeyi babuganira cyane ko ubwo nge navukaga ari nk'aho ubuzima bari bongeye kugarura ubuzima bushyashya ni nk'aho bari baratangiye ubuzima mu by'ukuri ubuzima batangiriye kuri zero ariko n'ubuzima butagiye bujya kure y'amateka yanjye nubwo ntabubayemo kuko nakuze nk'aha mu gitabo mvugamo mwarimu wanjye wo mu wa mbere primaire wa Maria Renata waje kubura ise yapfuye muri 1933 mu Batutsi bishwe bajugunywe barasiwe kuri icyo gihe twahitaga Nyabarongo ni hariya ku kiraro cya Kanzenze abantu benshi na n'ubu ngubu ngira ngo niko bahita kuri Nyabarongo ariko burya Nyabarongo bitaraba Nyabarongo iba yamaze kuba ngira ngo Akagera Ubugesera rero duhuza amateka gutyo aba icyo gihe ubwo nubwo ngo uwo se wa Maria yari data wacu yicanywe n'abandi Batutsi benshi bapfuye icyo gihe muri 1933 muri 1933 ubwo icyo gihe bari bamaze ngira ngo imyaka ibiri bavuye mu nkambi y'impunzi ya Nyamata inkambi nayo yaguyemo Abatutsi benshi cyane kuko icyo gihe bahaje gutera icyorezo cya tifoide ndetse n'izindi ndwara z'umwanda icyo gihe zirabica zicamo benshi cyane
ntago mbigaruka muri iki gitabo kuko byo ngibyo bindi byo biva mu bundi bushakashatsi tundi gukora ku nzibutso ariko muri iki gitabo nagerageje kwibaza kuri ayo mateka nyagarukaho nuko wenda ngira ngo wenda nsangize gake cyane kubataza amateka y'icyo gihe y'Ubugesera hanyuma muri abo batutsi bavanwe mu majyepfo mu gice cya Gikongoro n'igice cya Butare harimo abatara batahise bajyanwa muri iyo nkami impunzi ya Nyamata bacumbikirwa mu macuri Nyamata hanyuma baza kuhabavana babajyanira rukumberi naho akaba ari ahantu h'amashyamba abandi bajyanwa ahantu bita igihinga ni muri ngenda y'ubu ngubu muri bira bice bya za Ruhuha hanyuma icyo gihe rero baturanye n'abandi bari bahasanze ndetse banabafasha no kuhaba muri ubwo buzima bugoye hanyuma ariko iyindi myaka yakurikiyeho yagiye iba imyaka igoye cyane ku batutsi babaga mu Bugesera cyo kimwe n'abandi bari mu gihugu cyose muri rusange yaba bo bavuye mu majyaruguru Byumba na Ruhengeri yaba bo bavuye mu majyepfo Gikongoro na Butare bose bahuye ni ibyago ndako n'agahoma munwa kabaye ku batutsi muri za 60 na abantu bakunda kugaruka cyane kuri Noheli yo muri 63 ubwo habaga ubwicanyi bw'indengakamere cyane cyane mu majyepfo muri Kibirira hari cyane kana kaduha ariko nanone no mu Bugesera ndetse no mu gice cya Byumba naho batutsi barishwe rero muri iki gitabo ntago ayo mateka yose nyagarukaho ahubwo nyibazaho nkayinka nkagerageza kugaragaza uburyo yangoye cyane nakomeje gukura nyumva nyibaza hanyuma rero kandi muri 73 nabwo bongiye kwicwa ndetse muri 63 harimo bari bafunzwe icyo gihe harimo witwaga Pagasi nakuze mbona batubwira ko bati Gapagasi ari mu bantu bafunguwe muri za 80 Gapagasi rero yari yarafunzwe kimwe n'abandi batutsi muri za 60 aza kuvamo wenyine ngira ngo n'undi mugabo umwe ariko abandi hafi ya bose barapfuye amateka rero nza nabona nakuriyemo icyo gihe noneho nabonye nayo muri 92 nabwo kandi ubwo mu bw'abatutsi bicwaga nanone ku bwinshi mu Bugesera mu Bigogwe no muri Kibirira icyo gihe bwo nari impari icyo gihe mu gitabo rero mbigarukaho nkagerageza kuvuga uko byari bimeze gusa ku bw'amahirwe ntago nabyita wenda amahirwe muri rusange ariko ku bw'amahirwe yaho twari dutuye hariya muri Ntarama ngira ngo naho bita Ikibungo na Kanzenze niho hantu icyo gihe ubwicanyi butabaye bwinshi mu Bugesera ariko mu bindi bice by'Ubugesera baratwikiwe bahungira ndetse na Nyamata muri iki gitabo mvugamo mubikira rokateri ushingwiye ku rwibutso rwa Nyamata aho yishwe agerageza gutabariza impunzi z'abatutsi zari zahungiye ku kiriziya ya Nyamata muri 92 ngaruka rero ko kuri ubwo buzima icyo gihe none ubwo narindiho ubwo none sinkibaza sinkiri kugaruka ku byambayeho ku byo natekerezaga byo nakuraga numva icyo gihe noneho nagerageje kuvuga ibyo nabonaga icyo gihe uburyo twagerageje guhunga ku mashuri twigagaho ishuri rya Nyirarukobwa ikaba ari rimwe mu ishuri ngira ngo mashuri ageze nko kuri abiri yari mu gace kose kudimwe twari dutuyemo icyo gihe mvuga uburyo amashuri yahagaze icyo gihe mvuga uburyo tutageze Nyamata ariko Nyamata yari imaze kuzura impunzi z'abatutsi zaturukaga muri ibyo bice byatwikirwaga nkagaruka rero nanone ku buryo muri 90 kuva muri 90 kugeza 93 irangira kugeza kuri Jenoside yakorewe abatutsi uburyo umwuka wari umeze mitingi z'amashyaka yaturukaga i Kigali aze Nyamata uburyo iyo habaga habaye mitingi z'amashyaka atandukanye ariko by'umwihariko MLND na CDR uburyo basigaga bashenye batwaye ibintu byose byo mu mabutike yo kurarete ikaba yari centre y'ubucuruzi na n'ubu ngubu wenda kubajya bajya ku rwibutso rwa Ntarama ahantu katira uva mu muhanda munini
barahabona kera rero yari centre icyo gihe ariko icyo gihe interamwe zahageraga zigasenya ibintu zigakubita abantu icyo gihe byose bigaruka kuko icyo gihe narabibonaga n'uburyo byabaga hanyuma rero mu gitabo nkagaruka nkagerageza none nkavuga nti Habyarimana yapfuye icyo gihe nshaka kuvuga uburyo nafunguye radio nyicokoza icyo muri 1994 ku itariki 7 mu gitondo nkumva itangazo kubari icyo gihe ryacagaho buri mu minota nk'5 cyangwa 10 ribika urupfu rwa Habyarimana icyo gihe rero nkajya kubibwira ababyeyi banje mu gitabo nkabivuga uburyo nagiye kubibwira papa kuko icyo gihe mama yari yagiye Kigali kwivuza yaragize uburwayi bwa malaria none nkajyana na mushiki wanjye noneho rero naye narasiganye na papa na murumuna wanjye ngerageza rero kujya kubimubwira yari kumwe n'abandi bagabo twari duturanye icyo gihe ati turashize mu gitabo nkabivuga uburyo bikanze ndetse bakagerageza no kugaruka mu nkuru nanone zo muri 63 zo muri za 63 bakongera bakibukiranya bwa buzima hanyuma nkagaragaza uburyo umwuka wari umeze icyo gihe cyane ko icyo gihe twebwe twari dutuye nk'uko byumvikana urumva kubera ari babatutsi bari baturutse mu nkambi y'Inyamata n'ubundi twari dusa n'abakikijwe n'abatutsi benshi bari batuye muri ako gace ntago iyo menace cyangwa se genocide ubwo ahandi yahitaga itangira twe ntiyahise itangira ubwo icyahise kiba no kumva abasaza kumva umusaza runaka arapfuye mbivugamo mu gitabo ku buryo impunzi kandi tangiye kubona impunzi z'abatutsi zicaho zigenda mu muhanda hanyuma rero nkavuga nanone uburyo twavuye mu rugo tujya ku musozi wa Kayumba abazi Bugesera umusozi wa Kayumba ni umusozi muremure uri hejuru ya Nyamata ukikijwe n'ishyamba uriho ishyamba icyo gihe tukaba twarahateraniye turi benshi impunzi nyinshi ziturutse mu misozi ikikije Nyamata icyo gihe twataragera Nyamata dutangira kwitegura ubuzima kuhaba abantu batangira kubaka utuzu mu byatsi mu biti noneho rero nkahita rero mu gitabo nanone mvuga uburyo ishyamba ryahise rikikizwa n'abasirikare bo kwa Habyarimana bagatangira kurasa mu kirere ngira ngo barashe nko mu gihe cy'amasaha 3 ubutaruhuka wakwibaza rero urwo rusaku uburyo byari bimeze noneho icyo gihe tugafata inzira igana Nyamata kwari ukugenda noneho usa n'upfumuraho barashe amasasu mukagaruka mukongera mukajya ahandi nkagerageza gusobanura mu by'ukuri iyo nzira nkavuga rero uburyo twageze Nyamata tugakusanyirizwa hariya kuri komine aho bitaga kuri komine na ahantu hubatse Banki Populaire ubu ngubu ya Inyamata ahahoze ikibuga cy'umupira ngira ngo ubu ngubu bahubatsemo ama supermarché nkavuga rero uburyo aho hantu twakusanyirijwe nkavuga uburyo mood yari imeze icyo gihe uburyo twabonaga interahamwe zituruka mu kaje vuba abasirikare bagenda barasa abantu bari mu ngo zo muri mu gatare hariya munsi ya karere ka Bugesera nkavuga uburyo interahamwe zaturukaga zaririma zije mu modoka ziririmba za ndirimbo zabaririmbaga icyo gihe bavuga bati reka tubatsembatsembe reka tubatsembatsembe hanyuma nkanavuga icyo gihe rero turi aho ngaho nkavugamo ikamyo y'abasirikare yaje ifite imihoro mishya ikamyo nini cyane ya benzi irimo imihoro mishya nkavuga uburyo interahamwe zabaye nk'izibuze muri ako kanya ariko tukongera kuzibona zifite ya mihoro bamaze kuyibaha hanyuma nkavuga rero uburyo twavuye aho ngaho tujya mu kiliziya muri kiliziya ya Nyamata aricyo nise ngo ni icyizere cy'akanya gatoya tugeze mu kiliziya cya Nyamata twahageze ninjoro abatutsi batangiye kuvuga bati muri 59 twahungiye mu kiliziya turakira batangira ndetse rwose kuvuga izo nkuru bakaba ati ni igihe cy'akanya gato nyuma y'iminsi 3 turaba twasubiye iwacu ubwo nkavugamo ariko nuko twari tumaze icyo gihe cyose tutarya kuko icyo gihe twari twateshejwe ibyo kurya aho bari babitekeye noneho nkavuga ni icyo gihe twari twishwe n'inzara ariko byibuze umuntu afite icyizere kuko ikizajya ijambo icyo gihe wowe ufite imyaka ingahe
icyo gihe nari mfite imyaka 10 ndetse no mu gitabo nkabivuga nti iki gitabo mwumve umwana w'imyaka 10 uvuga inkuru yamubayeho icyo gihe hanyuma rero nabyise icyizere cy'akanya gatoya kuko mu byukuri ku itariki 15 na 16 intera hamwe ziturutse mu bice bitandukanye bya Bugesera n'izindi zari zarakuwa handi ziri kumwe n'abasirikare bo mu kigo cya gisirikare cya Gako baje ngira ngo ntago cyari cyo gitero cya mbere hari ibindi bitero byaye byabayeho ngerageza kugaragaza rero ku kirizi uko byagenze uburyo abasirikare b'abazungu baje cyo gihe ngira ngo bababirigi gutwara abandi bazungu bari bahari cyo gihe nanone abatutsi bari bahari bati turakize ariko bakajya kubona akabona amasha zira birabi ni birabi modoka bya gisirikare biragiye icyo gihe rero nkavuga resistance cyangwa se kwirwanaho byabanje kuba nkavuga uburyo byarangiye kuko icyo gihe bari hari abasirikare baturutse mu kigo cya gisirikare cya Gako bakoresha imbunda zikomeye bakoresha amagrenade bakikijwe n'intera hamwe hanyuma rero icyo gihe nkavuga uburyo ikibuga kiri imbere ya kiliziya cyari cyuzuyemo inka ariko noneho kiza kuvanga n'imirambo abo bose birwanagaho baricwaga hanyuma ariko abasagutse abarukutse bose bihindira bagana mu kiliziya ni naho rero mvuga ngo urusengero rwijimye kuko icyo gihe urusengero kugira ngo babashe kwinjiramo kuko icyo gihe habanje kuba kurwana gukomeye kugira ngo babashe kwinjiramo rero byabaye ngombwa ko bararasa ibisasu bira bisasu ibyira byuka biryana mu maso icyo gihe rero urusengero ruhinduka rurijima kuko icyo gihe imyotsi yahise ihuma buri muntu wese wari mu kiliziya ari nako ishegesha buri muntu wese wari uhari icyo gihe ndabyibuka biramutse bigiye buri muntu wese yabaye nk'uhumeka by'akanya gato ariko birangira n'intera hamwe zinjira icyo gihe abasirikare ariko barasa bacishije imbunda mu madirishya nkavuga nti icyo gihe urusengero rwahise ruba nk'umuvu w'amaraso kuko icyo gihe batangiye batema hanyuma bakubita imiri bakanatema nkavuga uburyo byagenze nkavuga rero ko nyine nkaza kugaragaza uburyo narokotse mu kiliziya ya Nyamata hanyuma nkahita ngaragaza nanone uburyo ndumvuye mu kiliziya ya Nyamata nagiye mu gipadiri hari abatutsi bandi bari bahugiye mu bigo by'abapadiri Nyamata nkavuga uburyo bishwe baje kwicwa ku munsi ukurikiye ku itariki 16 nabwo nkasobanura uburyo nahavuye ho rero kandi bikaba byari ibintu bikomeye cyane kuko icyo gihe interahamwe zaje kare ziza kare kandi noneho zitanafite abazirwanya zirinjira zihimba zikora ahantu biciraga abantu babajyanaga bakabakatamo uduce duto duto na buri muntu bamukatagamo uduce duto duto cyane zari bamwicaga mu bice bitoya bafataga umuntu bakamukatamo uduce duto no kuvuga ngo bakoresheje umuhoro bagaturuka ku mutwe bakata bakagenda bagera hasi hanyuma urumva bagakuraho bagasunikisha nk'imihoro ukuntu mpageze kuri iryo bagira niko naryita ry'abantu nkavuga uburyo nahasanze imaji ya nyuma y'umugore waje utwite agerageza gusaba imbabazi kuko yavugaga ati umugore umwana ntwite rwose data se ni umuhutu mu mubabarire batihangane kuko turakubaga turamukura mu mwana uyu mwana w'umuhutu ntacyo azaba ariko wowe ugomba gupfa icyo gihe rero umuryango wanjye wari washize data yari yapfuye yaguye mu kiliziya na murumuna wanjye ndetse hafi n'umuryango wose nkavuga uburyo mvuye mu kiliziya ngo ntago nkunda kuhibagirwa njya mbwira abantu ni aho hantu impamvu nkunda kuhibagirwa nuko ahari niho hantu hakomeye mu buzima ariko icyo gihe nkiva munsi y'imirambo abantu bajya basura urwibutso rwa Nyamata bajya babona ahantu hari intebe icitse iriya ntebe yaciwe n'imirambo myinshi yari iri hejuru nkiva rero munsi iyo mirambo umuntu wa mbere nabonye yari Mariya nawe yari umugore wa data wacu
grenade yari yamutwaye urutugu rwose n'igice kimwe cy'ukuboko asaba amazi ariko ndi nononza kubona bwo cyo giye nabonaga imirambo ariko nononza kubona data ari hejuru y'imirambo bamutemye mo kabiri mu mugongo n'ubwo ngo bamukubise umuhoro wambukiranye umugongo no mu mutwe hagerageze ro kuvuga iyo situation ndababwira nti mu gitabo ndavuga nti sinarize nisinarize kuko nari nzi ko umuntu tukurikiye yari ngiyewe ndavuga nti mu gihe cya genocide uburambe bw'ubuzima ku mututsi bwari umuntu tumwe kuko wavugaga ngo umuntu tukurikiye ni ngiyewe uri bupfe hanyuma rero ngo nari nkomeza mu bapadiri naho narahavuye mpava atari uko habaye izindi mbabazi cyo giye barunza abantu benshi bagombaga kwicwa bagenda babakatamo duce duto byatwaraga igihe kugira ngo bigende bityo abantu rero baza kuba benshi muri icyo kibuga noneho nge nihisha inyuma yabo nurira igipangu mu hari akantu ka kego gatoya bwo buri muntu wese ategereje kwicwa mvuga uburyo rero ko kego nkuriye ntabashije kugera hejuru ariko nkakora hejuru ariko ndebye inyuma yanjye mbona intera mwije n'imiri ndavuga nti reka mpfe ngerageza ndasimbuka nafashe hejuru sinzi aho nakuye imbaraga ngwa inyuma ngwa hasi nkubita umutwe nari nagwishije amaguru ariko nkubita n'umutwe hasi mpita ndyama aho ngaho kuko icyo gihe hari amasasu menshi nkabisobanura nkavuga rero uburyo navuye aho ngaho nkajya ku musozi wa Kayumba nkahurira n'abandi basore babiri abandi bana babiri bakambwira bati tujye iwacu papa aduha uburingiti icyo gihe tujya Rwakibirizi ubwo abazi Bugesera na Nyamata baza ahitwa Rwakibirizi nkavuga rero uburyo twageze Rwakibirizi tugasanga iwabo bana barahatwitse barabishe hari n'umuntu we mwene wabo wari ufite uburwayi bwo mu mutwe bamwiciye mu gikari tukabaho ngaho kugera batuvumbuye n'imbwa hanyuma rero nza gusobanura uburyo naje kugeraho ndambirwa ubuzima nyuma yuko batuvumbuye n'imbwa abo bana bakabica mu buryo bw'igitangaza ndokokera aho hantu mu buryo bw'igitangaza kuko twari dusinziriye turi abantu batandatu ubwo twarahuriye n'abandi babiri noneho nkavuga uburyo naje kubona intera hamwe ituruka mu Masaka n'imiri kumbe ariko iruguru yacu aho tutabona bari batugose nge nkabyuka muri abo bantu ngana ruguru mbikubitamo mbikubisemo ngaruka ndavuga ni ntakundi kuko bagiraga n'imihoro mishyashya cyane bavuga bati yeye nkagaruka muri uwo muringoti mu kugaruka muri uwo muringoti rero nkasanga babandi twari turi kumwe bagiye banyuze ibumoso hanyuma wa wundi wari waturutse mu Masaka kabirukankana na babandi rero uko yagendaga avuza induru abirukankana na babandi bariza babakurikira ngo mama wongeye nyine avuga nti ubuzima nahise numva bundambiye niko nibwo niyemeje rero noneho kuza kunyura mu mujyi wa Nyamata kumanywa navuga nti kwihisha ndabona bitakiri ngombwa reka ngende nibashaka banyice avuga uburyo naciye munsi y'ahantu hari ikigo cy'urubyiruko ubu ngubu yahoze ari superfegitura ya Kanazi uburyo abagore n'abana bahagaze ku muhanda bati nimuze murebe agakotanye nimuze murebe agakotanye bavuza bahagaze ku muhanda mu gitabo nkavuga nti mu buzima nirinda gushungera umuntu uri mu byago nti kuko icyo gihe buri muntu wese yarancungereye kugeza no kukana gato katazi kuvuga noneho rero icyo gihe ndavuga nti sindi bwiruke kubw'amahirwe ntibakomeza kunkomera bahagaze iruhande rw'umuhanda ariko ntibankoraho nsubira Kayumba hanyuma rero igice kibanziriza icya nyuma muri iki gitabo ubwo nari nsubiye ku musozi wa Kayumba ubuzima nkabusobanura uburyo bazaga tukiruka bakagira abo bafata bakabica bagasubirayo ejo bikabuko kugeza igiye mvuga nti inkotanyi ziraje inkotanyi rero ziza ni igice kibanziriza cya nyuma nkavuga uburyo tutabanje kwemera ko arizo kuko zaje ari nimugoroba mu mugoroba wo ku itariki 13 z'ukwa gatanu icyo gihe rero zohereza zabanje kuko twari mu itwabaga mu ishyamba icyo gihe
ubwo buzima bwose nkubwira bwo mu gakayumba ntago twabaga mu nzu ndetse yemwe na rwakibiri sini twabaga mu nzu imvura yaragwaga cyane izuba ari ryinshi ariko ibyo byose twagombaga kubona byo mu ishyamba mu byukuri twari tumeze nk'inyamaswa ziba mu ishyamba zitegereje guhigwa no kwicwa isaha n'isaha buri munsi ijo kumanywa hanyuma ninjoro nibwo twageraga icyo nakwita gahenge hanyuma rero inkotanyi zije zohereza abana zabanje kugeraho mbere zirabohereza baje baza aho twari turi ariko akaba hari hashize nk'iminsi itatu tudahigwa ahubwo tubona imirongo y'abantu bagenda kugengira ngo zari impunzi z'abahutu bahungira za Burundi hanyuma icyo gihe zohereje abo bana abasaza bari barimo bari basigaye bari bake cyane bati ntago ari byo mu by'interahamwe zagiye zitubeshya gutya kenshi nyuma zikatwica ariko ntago abatabana bana batariko baratubwiye bati nimuze rwose ati nimuze ati babohoye ubugesera nta kibazo ati rwose nimuze baje kubabohora cyo gihe abasaza bahitama bara abasore cyane ndavuga uburyo babahisemo baragenda bajyana nabo bana aho inkotanyi zari zira abasirikare b'inkotanyi ubwo bagezeho bamwe bagumayo kubera ibyishimo bari bafite hagaruka bake baza kutubwira aho twari turi muri iryo shyamba icyo gihe kuko twari tumaze nk'iminsi itatu tudahigwa twari abantu bari bari kwitegura bashatse amafunguro mu giturage dushaka bari gutegura amafunguro icyo gihe twayataye aho ngaho turiruka mu byishimo byinshi cyane muri iryo joro twabagezeho bwari buri kwira nko masaa 12 yashyira saa moya icyo gihe baratubohora navuga ko byari ibyishimo bivanze utabona uko usobanura kuko icyo gihe kuvuga ntibyari byoroshye byari ibyishimo bivanzwe n'umunaniro agahinda inzara byose icyo gihe naragiye nk'abandi nicara inyuma y'ingabo kuko zari zakoze umurongo zigenda zizambura intwaro bari bazifite kuko ari intwaro nkeya zo kwirinda ndavuga inkoni ni inkoni nta nubwo ari n'intwaro zo kwirinda babaga bafite kuko icyo gihe ubwo muri iryo shyamba bageragezaga kurwana ariko bakaneshwa icyo gihe nkavuga uburyo twagiye Nyamata cyane cyane noneho bagatangira kutwitaho kudushakira ibyo kurya icyo gihe nimugoroba abenshi muri twe baramaze igihe kinini batarya hanyuma nkavuga nti icyo gihe tuba turarokotse ku itariki 16 z'ukwa gatanu hanyuma ariko mukuru uko kuvuga iyo nkuru yose muri uko kuvuga ubwo buzima bwose ndavuga ni byiza yuko nsozanye icyizere cy'igitabo mu gitabo cyanjye ndavuga ni icyizere ku warokotse nicyo kintu cyonyine kigaragaza ko yarokotse ni kuko nyuma ya jenoside kuwarokotse kiba gisigaye ni ukubaho bitagenze gutyo n'ubundi ni jenoside iba igikomeza kuko jenoside umugambi wayo ni ukurimbura nyemere rero ndavuga ni gatoya cyane ndavuga ni when I started to write book igihe natangiraga kwandika iki gitabo I was more than passionate to write about genocide nari nshishikajwe cyane no kwandika kuri jenoside for me as a survivor kuri njyewe nk'uwarokotse it was like a therapy kwari ryari nk'isanamitima the same hope and I wrote my passion to work empowered me inspiring me to engage with young people ndavuga ni icyo cyizere nakomeje kugira mu buzima bwa nyuma ya jenoside butari bworoshye nabwo nicyo cyakomeje kumpa imbaraga ndetse no gutuma nkungira ibikorwa bifasha abandi bakiri batoya I couldn't end this story with the machete season that ruined my childhood and killed my people ndavuga ni ntabwo nashoboraga gusoza iki gitabo ni sizeni y'imihoro yatwaye abanjye yangije ubwana bwanjye ikatwara abanjye I hate numbers because their death were not just numbers. Ndavuga ni nangi imibare kuko urupfu rwabo ntago rwari imibare. I prefer to end this book with hope. I want to defeat that ideology which was to exterminate my people
until their names remain only in the books of history, is none of them was supposed to escape and tell his own story. Ndavuga ni nahisemo kusoza iki gitabo ngisozanya icyizere kugira ngo nsindi yongengabitekerezo yo kumaraho abanje kugeza igihe amazina yabo yagombaga gusigara mu bitabo by'amateka kuko nta n'umwe wagombaga kuzabaho ngo avuge inkuru ye. Na akacerero gato yansomye muri icyo gitabo navuze ni ending with hope cyangwa se gusozanya icyizere muri iki gitabo. Ubwo haramutse hari ikindi kibazo wambaza ariko rero ngo urwo rugendo rwanjye rw'ubuzima nanone naho ruhurira n'iki gitabo. Wagaruka gatoya kuko nanze guca mu ijambo ko amateka uri muvuga ni amateka akomeye cyane kandi urayavuga neza nk'unyine kuko wayabayemo yababariyemo ukavuga nibyo watekerezaga mbere y'ayo mateka ya jenoside yakorewe abatutsi mbere yuko abaho utekereza uko baso na bene wanyu bageze i Nyamata mu Bugesera. Ni byiza cyane. Ndashaka hari igihe wigeze kutubwira ko habayeho resistance. Abantu benshi izo resistance donc kwirwanaho. Hari abantu batazi ko habayeho kwirwanaho ku matsinda menshi y'abatutsi aho bari baherereye. Hari abagerageje kwirwanaho ariko baba bagira baza kunishwa uko bari bagoswe n'igihugu cyose. Resistance ya Nyamata hariya intarama yari imeze ite? Urakoze cyane. Mu by'ukuri navuga ko resistance ya mbere ya Nyamata yabaye resistance yo kubaka ubuzima kuko buriya bavuga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ari ubwo twibanda cyane kuri 1994 ariko Nyamata ni kimenyetso cya deportation cyangwa se kumeneshwa ku ngufu ku bwoko bw'abatutsi kwabayeho muri 1959 hari ukumeneshwa bajyanwa mu bihugu byo hanze nabwo ni kumwe hakaba ukundi kumeneshwa baba mu gihugu nk'abanyagihugu noneho ariko noneho badafite uburenganzira ku butaka bwabo cyangwa se ku mitungo yabo iyo ari yo yose bari barasigaranye bari bafite. Navuga ko resistance ya mbere rero yabaye iyo ngiyo yo kongera kubaka ubuzima bushya. Ubwo ndagira ngo nkigire kinini mu kibazo wambajije, ndabizi ko wambajije 1994. Hanyuma rero 1994 twageze i Nyamata ku Kiliziya ku itariki 11. Turi mu bantu ba mbere binjiye mu Kiliziya nyuma y'aho Burugumesitiri Gatanazi yavuze ati nimujye mu Kiliziya. Hanahageze dusanga gikinze, nyuma ariko haza kubaho gushaka uburyo bafungura turinjira tuba mu Kiliziya. Nyuma y'aho ku munsi wakurikiyeho wa 12 haza impunzi nyinshi ziturutse mu bice bya za Mayange, Ngenda n'ahandi. Icyo gihe niko noneho abenshi muri bo bari bafite n'amatungo, bazana amatungo y'inka. Inka icyo gihe zivanga n'abantu hari imbere y'Ikiliziya hose, n'ahubatse Ikiliziya nshya ya Nyamata ubu ngubu. Icyo gihe hose haba inka. Biba ngombwa ko abatutsi bamwe bajya kuba mu bigo by'abapadiri, mu mashuri yari ahegereye mu Kiliziya ya Nyamata, muri materineti ya Nyamata. Abenshi ntibakunda kuhavuga ariko niho hantu hambere habanje kwicirwa abatutsi ku buryo bubabaje cyane. Icyo gihe yari materineti yarimo ababyeyi batwite. Ntabwo ubu ngubu hari urwibutso, ariko icyo gihe babishe mu buryo bubi cyane kuko iyo nyuma ya jenoside wabonaga ahantu babakubitaga ku bikuta n'ibiki byose. Ababashije kurwana rero n'abari kwirwanaho n'abari mu Kiliziya. Abari mu bigo by'abapadiri bo bari bakingiranye, ndetse n'abari muri ishuri rya Gatigisimu rihari ubu ngubu. Icyo gihe habanje kubaho kurwana. Ntago resistance ya Nyamata cyangwa se kwirwanaho kw'Inyamata kwabaye nk'uko ahandi ahandi ho yaba nko ku rufunzo rwa Cyugaro
yaba kwabaye kwirwana ariko kuyobowe na Habarugira witwa Habarugira afatanyije n'abandi bari bahari yaba kwirwana kwabaye mu majyepfo kuyobowe na Maitre Sinzitarisisi yaba kwirwana kwabaye mu Bisesero kuyobowe na Birara n'umuhungu w'Enzigiye yaba kwirwana kwabaye za Nyamasheke aho bita Igashirabwoba kwa kuyobowe n'umugabo bita Murundi ntago ukwirwana kw'Inyamata kwabaye nk'uko nguko kwabaga kugerageza gusubizaho ibitero ariko bikozwe mu buryo rusange bwa buri muntu wese agerageza gutora icyo afite kigiye haruka gutora amabuye bayashyikiriza b'imbere no na b'imbere bakayatera ariko ni no kwirwanaho kwabaye igihe gitoya kuko ingabo zigako zo kwa Habyarimana zari mu gigo cya gisirikare cya gako kwirwanaho kwabaye umunsi umwe icyo gihe hari hateye intera hamwe nyinshi cyane ziraza zirarwana ariko zitwaramo n'inka zisubirayo umunsi uwo munsi wa mbere wabaye gutera amabuye umunsi wa kabiri barahabaye uko kurwana ariko hazamo n'abasirikare bakeya ngira ngo icyo gihe babona yuko ari benshi icyo gihe kuko Nyamata haguye abatutsi barenga 10,000 bari benshi cyane nuko hari haje abasirikare bigako ariko babonye icyo gihe bitari gushoboka yuko babica hanyuma bategura rero iyo rurangiza yo kwitariki 15 ariko haje abasirikare benshi cyane haza n'interamwe nyinshi cyane icyo gihe abasirikare babanza gukoresha amagrenade menshi ni mbunda bararasa ku buryo icyo gihe abantu bose hafi ya bose bagiye kwirwanaho ku murongo wo kwirwanaho hafi ya bose baguye aribo bishwe bwa mbere hanyuma nyuma rero abasigaye abake bakomeretse bagerageza bakunga baza mu kiliziya naho haba kwirwanaho babasubizayo bakoresha ibikoresho byose ndibuka umuntu wa nyuma yari umusaza wahagurutse nabwo mbivuga mu gitabo umusaza yaragurutse umusirikare yinjiye asigaranye urukweto ngira ngo yajugunye umuhoro yari asigaranye umusirikare akwepahita murasa mvuga ngo uwo musaza niwe wa nyuma wagaragaje kwirwana kuko abandi bari abana ari twebwe ari abagore ari abasaza ndetse n'abandi bafite ingufu ariko icyo gihe bari bashegeshwe n'amasasu yaturukaga mu madirishya no mu myenge y'ikiliziya ndetse n'amagrenade yajugunywaga ubutaruhuka mu kiliziya kuko icyo gihe ndavuga nti mbere y'uko interamwe zinjira mu kiliziya yari ntago wayituma imirambo yari amaraso ndikwanga kubyita inyama z'abantu kuko icyo gihe ayo magrenade yaterwaga mu kiliziya ku bwinshi yasimbukanaga ibice by'imibiri y'abantu ngira ngo abinjira mu kiliziya ubu ngubu ya Nyamata mu rwibutso rwa Nyamata mubona amatashi ari ku rusenge ni ibice by'imibiri y'abantu byasimbukaga bisimbukana n'ayo magrenade ukabona igice kirazamutse gikubiseho kiragukubise hasi amaraso byari ibintu biteye ubwoba hanyuma rero wenda wambajije nabigize binini ariko navuga nti iyo uwo musaza niwe wa nyuma mu bantu bageragezaga kwirwanaho warashwe hanyuma icyo gihe nyine yakurikiraho kwica byamaze nk'igihe cy'amasaha hafi abiri hagati ya 2-3 kuko interamwe zasohotsemo arizo za nyuma navuga ko abasirikare icyo bakoze kwabanje kwica abo bantu bageragezaga kurwana hanyuma interamwe rero ziza kwinjiramo abasirikare bakoreshaga amagrenade n'imbunda hanyuma interamwe rero zo zinjiramo zikoresha impiri amashoka ndetse n'imihoro icyo gihe harimo bagendaga bameze nko ku mirongo bakubita ariko abandi bagenda bakata amajosi bakata ngira ngo baza kubona ko bidakunda baza kugenda noneho bahorahoza buri mwese ugihumeka babona ko nyuma hari abari munsi y'imirambo bayikuramo mu gitabo mvuga uburyo nanjye bankuye munsi y'imirambo ariko ngira Imana mu kunkuramo bakuramo amaguru barayakubita babona simbuje icyo gihe wakubita garayareka navuye icyo gihe mu kiliziya ncumbagira
hanyuma rero ubwo ngerageza mu byukuri kuvuga urwo rugendo muri rusange ariko ngubwo ikibazo warumbaje nuko byagenze nagira ngo baze baza nyuma y'ibi umuntu amaze kuva ntabwo biba byoroshye ariko turimo turandika amateka turasiga trace y'ibyabaye ibi bintu uvuze ni ngombwa ngo bisohoke hae mu mando neza abantu babyumve ko atari bamwe bavuga yuko genocide bayivugira uko bashaka abana babo bajye bumva ubuhamya nk'ubu bumve ukuri kw'ibintu ndizeye wari ufite imyaka icumi mu gitabo cyawe hari ahantu watubwiye ko wanditse uko wari ufite imyaka icumi wahadusomera kuko ndizera neza yuko iyo paji ifite ikivuze gikomeye murakoze cyane ngira nk'uko wabivugaga ni byiza yuko abantu bamenya by'aya mateka kugira ngo babashe kuyakumira ndi kugerageza kuhareba kugira ngo ndi kubona ntayi guhita mpabona neza ariko ndavuga ngo as every child cherish old times because of the good memories of childhood ndavuga ni nk'uko buri mwana wese yishimira ibihe bye by'ubwana I consider my early years to have been a fantastic time ndavuga nemera ko cyangwa se mfata ibihe byanjye by'ubwana nk'ibihe byiza byabayeho I grew up in an area where I was surrounded by my relatives of my own age and older navuze ninakuranye n'abantu na bene wacu ababo mu myaka yanjye ndetse n'abankuriye hanyuma rero nkagerageza kuvuga uburyo byo gihe abo bose nkagerageza kubagaruramo hanyuma nkagerageza nanone no kuvuga n'ibihe twabanyemo could I ever leave behind my unforgettable time with Uncle Karemera Dominico? He was a catechist at Kanzenze Catholic Church and a senior teacher at Nyararukobwa Primary School, the only school in the area. Ndavuga nti se nakwibagirwa ibihe byiza nagiriye kwa tata wacu Karemera Dominico nti yari umukateshiste ku kiliziya ya Kanzenze. Noneho nkakomeza rero mbivuga muri rusange during those days our dark evening were a time to socialize, talk to parents, and sitting guca imigani and other children's stories with the help of the light of the moon since electricity had never reached our village. Navuga ni muri ibyo bihe byari bihe umugoroba wari igihe cyo gusabana kuvugana n'ababyeyi guca imigani no kuvuga udukuru tw'abana dufashijwe n'urumuri rw'ukwezi kuko icyo gihe umuriro w'amashanyarazi wari utaragera iwacu hanyuma rero ngira ngo aho waje kumbaza ngo uti rero se noneho ubwo icyo gihe ubwo navugaga rero ibyo bihe noneho nkaza rero gukomeza ngenda mbivuga ngenda nerekana mu by'ukuri naho igitabo ihurira n'igitabo igitabo kiravuga ngo ubuzima n'urupfu ngerageza kuvuga ubwo buzima nita bwiza twabayeho twabanyemo n'abanjye hanyuma kandi nanone nkavuga n'ibyo byose navuze by'urupfu nabwo nabanyemo cyangwa se mu bihe bya nyuma
nabashije kubona abanje nkavuga rero nyirarukobwa ryari ishuri ryiza cyane ryizeho abanyeshuri benshi abarimu beza twakundaga bakanimba François cyo gihe baje genocide bakaboyi gira ngo ushobora kuziwe bita Kaboyi Benoit ise nabandi nkagerageza kuvuga nti mwarimu mukunzi mwarimu kane after nkagerageza kuvuga umunsi wambye wa mbere ku ishuri uko wagenze noneho muri make washyizemo ubuzima bwawe bwa mbere n'ubwa muri genocide usoreza ku cyizere yego ni mu byukuri nuko nguko nabyita ariko wenda nyamerere nsome kano kantu gato yahari nyirango ntago ashobora kuba atanabyibuka ko yabimbwiye umuntu bita Felicite rya mukuru bonga mu Bubiligi nanditse nashyizemo ibintu yambwiye icyo gihe ubwo nakuraga igitabo cye ni of course writing this account made me aware of the fact that writing about your life is also a school where you graduate with many options, including regarding your past. This book is a sanctuary from so many questions, from the lost boy I was in my past. It is also a way of visualizing and internalizing my memories, because I believe that collective memory become a moment of the past, a monument of the past. Ndavuga ni kwandika iki gitabo byanyigishije isomo byanyeretse yuko kwandika ni ishuri ry'ubuzima aho ugenda usoza muri obusiyo nyinshi. Ndavuga ni iki gitabo ni sanctuary with so many questions ni nk'ahantu hari ni nk'ahantu ni uruhuri rw'ibibazo umwana muto yibazaga kuhahise he ariko nanone ni uburyo bwo kugerageza kwerekana eternalize my memories ma memoir cyangwa se ibyo nibuka ni as Felicite rya mukuru a genocide survivor from Nyundo wrote in my copy of her book Ruraga Afrape Nyundo that I cyagenda naguze igitabo cye noneho haza kwandika mu gitabo cyanje icyo gitabo yo copy nari nanditse aravuga ngo la mémoire est ce qui fait l'homme et l'histoire et l'histoire la mémoire est ce qui fait l'homme et l'histoire la nôtre est à préserver à enrichir et même soigner courage et immoré noneho nkavuga nti ntago nzi niba amagambo ari muri iki gitabo her words are very precious with which to end this introduction cyo gena sozaga intangiriro ndavuga ni immoré means to be brave and courageous choosing to read this account of mine means listening to me ndavuga ni guhitamo gusoma iki gitabo cyanje bivuze kuntega matwi I value it because the misfortune is not having who listens to you while the world is filled of people ndavuga rero ni nanyuma rero ni kuko ibyago ruko burugutega matwi ndavuga I owe long gratitude to my wounded soul ndavuga nti ndabashimira cyane kugerageza gutega matwi roho yange ikomeretse mu byukuri ntago nahise mbonaho nanditse neza hariya iri kuri iriya myaka 10 mbivuga ariko ngira ngo nkunyuremo muri make mu buryo butandukanye ibyo nagiye ngarukaho ngerageza kugaruka kuri iyo myaka 10 nk'umwana wari ufite imyaka 10 icyo gihe birumvikana neza ndizeye birumvikana neza kuko amateka watubwiye yose twatangiye twumva umwana w'imyaka 10 uri muri genocide dutangira twumva umwana wa mbere y'imyaka 10 wibazaga amateka atarabaho ya Nyamata na Bugesera kuko ababyeyi bawe bene iwanyu baturanye inshuti n'abavandimwe bateranaga kuri ka kagoroba kari ku kwezi kwiza kubamurikira mu rugo
inka zatashye buganira ibi byose twabyumvise ntabwo rero iyo page rwose urayifite mu mutwe bya birumvikana aho ikintu rero nagira ngo mu gusoza mubaze nanone iki gitabo wacyanditse nk'umushakashatsi cyangwa se wacyanditse nk'uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi igisubizo ni kubera iki wacyanditse nk'umushakashatsi cyangwa se wacyanditse nk'uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nakoze Karima navuga ko igice cy'ubushakashatsi ku mateka Jenoside yakorewe Abatutsi ndi kugikora ku kindi gitabo kizasohoka mu mwaka utaha cyangwa se ukurikiye kizarangiza kwandika umwaka utaha ariko gisohoke mu ukurikiye wa 2022 ni igitabo kivuga urugendo mu nzibutso mu Rwanda ni igitabo rero cyo gishingiye ku bushakashatsi nakoranye n'abandi bantu batatu harimo umwarimu muri kaminuza ya Pretoria Dr. Anna Marie Debia harimo n'umwarimu muri kaminuza hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Dr. Stephanie Professor Stephanie Wolf ndetse na Dr. Joseph mu Rwanda n'abantu batatu kikaba rero cyo mu byukuri navuga ko ari cyo gitabo nzaba nanditse bwa mbere mfatanyije n'abo bandi nk'umushakashatsi kuko cyo ni igitabo twatagiye mu mwaka wa 2016 dusura inzibutso 150 mu nzibutso 235 za Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda nibutsa ko ni inzibutso zihari ubu ngubu mu byukuri zagiye zihuzwa ariko mu byukuri hagiye hicirwa Abatutsi mu gihe cya Jenoside harinze aho ngaho harimo kizaba kivuga kuri izo nzibutso tugaruka ku zizakiriziya navuze kiriziya ya Nyamata ariko ubundi muri kiriziya ziciyemo Abatutsi mu Rwanda mu gihe cya Jenoside akora Abatutsi ni kiriziya 48 ubwo ntago mvuze imisozi ntago mvuze ibiro by'amakomine ntago mvuze izindi nzu za leta izindi nsengero kuko hari izindi nsengero zaguyemo Abatutsi zitari kiriziya gusa zitari iz'abagatolika gusa byinshi urakoze cyane ni igitabo rero twakoze twagiye mu nzibutso mu turere twose 30 tw'igihugu tugerageza kuvugana n'abarokotse aho ngaho ubwo iyo masakre nkarubwo niyo mvuze ubwicanyi mba numva bituzuye none nkashyiraho masakre zagiye zibera aho ngaho hose nabwo none nkumva ntibiri kuzura nkahitamo kuvuga ntaho Jenoside yagendaga ibera mu gihugu cyose muri rusange ni igitabo kizagaruka ku bintu bimwe na bimwe bidakunda kugarukaho cyane amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi y'abantu babivuga mu biganiro abantu bagira ubugome bukabije na kuvugiye ubugome bwabereye Nyamata ariko icyo cyo kizaba kigaruka no ku bugome bwabaye bwo kurya imibiri y'abantu muri Jenoside uburyo bwo kurya imibiri y'abantu muri y'Abatutsi muri Jenoside byabereye mu gice cya Cyangugu aho bita Gatandara igice cy'Amajyepfo muri Kinazi igice cya Nyarubuye muri Kirehe ni igitabo kandi kizagaruka ku ruhare rw'impunzi z'Abarundi impunzi z'Abarundi ntago zigarukwaho ariko impunzi z'Abarundi muri Cyangugu zari zicumbitse hariya Nyarushishi izari zicumbitse aho bita Muganza ndetse n'izari ziri zicumbitse muri Gisagara n'izari ziri muri Gikongoro zagize uruhare rukomeye cyane muri Jenoside yakorewe Abatutsi ntidukunda kubagarukaho ntabwo tukunda kugaruka kuri zone turquoise ibyo byose tuzabivugaho ndetse abantu benshi hari abahakana Jenoside bakunda kugaruka cyane usanga hari ubwo bakunda gushora debat ngo Jenoside ntiyateguwe usibye no gutegurwa ariko Jenoside yari coordinated yari n'ubwicanyi bwari well coordinated ubwo ndi kugerageza gusangiza bimwe muri ibyo ngibyo tuzavugaho ariko wenda ngarukire ku cyanyuma nashaka kubwira wumvishe uruhare rw'abasirikare bari mu kigo cya gisigaye cya Gakoma Bugesera ariko abasirikare muri rusange ex-FAR
nibo bantu bashenye ukwirwanaho kose kwashobokaga mu gihe cya genocide. So navuga rero ko nicyo gitabo cyo kizaba gishingiye ku bushakashatsi kuko aho twarahagiye ibyo byose nkubwira na amateka nabonye na amateka twahagazeho na amateka twacukumbuye akaba rero azasohoka muri icyo gitabo. Hanyuma rero iki gitabo rero cyo cyagishingiye ku buhamya nahisemo kugishingira ku buhamya kuko baje Hasfeld ba Scholastike Mukasonga uri mu bajyanywe mu Bugesera muri za 60 akaza kwicirwa n'ababyeyi be bose mu gihe cya 60 abantu ntibabigarukaho ariko n'umwe mu bantu babuze ababyeyi icyo gihe banditse kuri Nyamata. Nge rero naravugaga nti reka nanigeze gusura urwibutso rwa Nyamata noneho urabona ukuntu abantu basura hari nubwo bafite badafite umwanya wo gusobanura wo kuvuga ibyo bintu byose kuko abari umwanya muto abahasura baba bihuta ugasanga n'umuntu basobanurira yabuze uko ahita bibabwira byose kuko wenda bamwereka ko bashaka kwihuta. Ndavuga nti rero uzahasura ashaka kwihuta muri ubwo buryo ni byiza yuko azagira iyi kopi muri uko kwihuta kwe nubwo yumvishe dukeya yahakuye nataha asome muri rusange mu ijwi ry'umwana wa muto y'icyo gihe unyuruke twerekeza warokotse genocide. Nkavuga ni rero ni igitabo nagerageje kwandika ariko nanone nkagerageza no kwibaza ibibazo cyane kugira ngo ngabanye ububabare burimo bityo n'umwana muto abe yagisoma. Ni igitabo ku babyeyi batagira uburyo baganiriza genocide abana babo sorry bashobora kubaganiriza bashobora kukibagurira bakagisoma hanyuma wenda nyuma hakabaho kuganira ariko umwana afite icyo yabonye kuko mu byo naje kubona abana batoya bavuka nyuma ya genocide babura reference y'amateka no kuvuga ngo babura ishingiro ry'amateka babura barema buriya ibintu tubona birema uko twumva donc ibyo tuvuga ibyo tugenda ibyo twite experience ni ibintu biba byaratunyuze mu maso noneho tukabasha kubyinterpreta tugenda tubibwira abandi. Umwana muto rero hari ubwo bimugora kugira aho ashingira iyo shusho ya genocide. Ngerageze rero kuvuga nti umwana muto ya ni byiza ko asoma igitabo nk'iki giki kugira ngo areme ishusho ye kuko abana bavuka nyuma ya genocide ishusho nyinshi bafite kuri genocide ni ishusho biremeye. Ni ishusho biremeye bitewe n'umubyeyi baganiriye, ni ishusho biremeye bitewe naho yagiye, ni ishusho yiremeye bitewe n'ibyo yakuye kuri social media. Ariko ni byiza yuko muri uko kurema ishusho, iyo shusho bayisiga bakayisiga ibyo bakura mu bitabo nk'iki ngiki. Na igitabo rero ntabwo nanditse ntabwo nacyanditse nk'umushakashatsi, navuga ko nacyanditse nk'uwarokotse genocide yakorewe Abatutsi. Hanyuma rero ubwo wari umbwiye uti tubarandomaje ubwo duherutse kujya kwibuka Nyirarukobwa twabaza imiryango 450 yazimye muri seri rimwe ubwo ni akagari ka Nyirarukobwa. Ubwo abantu baragereranyaga bakabara abantu byibuze 950 Abatutsi 950 ni imiryango itakiriho. Abenshi ubu ngubu mu Bugesera ni ahantu hagezweho abantu bakunda kujya kuhagura ibibanza. Abantu bajya bambwira ngo Bugesera ni heza, ugahe ni heza. Nkavuga ni heza, ntiwongeye kuba heza, hahoze ari heza, nyuma haba habihorongera haba heza. Kuko abantu benshi bahagiye bahabona imisozi, bakahabona amashyamba, bakishimira nyine ko ari heza. Ariko wenda iyo uturutse ku kiraro cya Nyabarongo cyangwa se kukagera ku kiraro cya Kanzenze ubu ngubu aho bita Mukarumuna hari hose ubona ubu ngubu hongeye kuba amazu abantu bahatuye amazu ahari ubu ngubu ni ishusho y'amazu yari ahari kera. Yari amazu y'urusisiro kuko Ababiligi batuza Abatutsi babakuye mu nkambi babatuje masambu bitaga peyizan. Yari amasambu ya 400 x 60. Ni ukuvuga ko uturutse ku kiraro ukagenda ubara 160 hari umuryango wari uhatuye. Ukagenda ukagera Inyamata ukaharenga byibuze wenda kugera hariya ku kigo cya gisirikare.
buri buri metero 60 hari hari mu rugo muri buri ruguru ya buri metero 400 hari hatangiraga indi sambu kugira ngo abantu bajye bagira ishusho y'ubugesera banamenye n'ingaruka genocide yahagize hanyuma rero ubwo wa mugani kuko turi gusoza abo bose no kubibuka iki gitabo kiriho kugira ngo bibukwe iki gitabo kiriho kugira ngo mbibuke ngere nkereka abantu amwe mu mazina wasabaga kuvuga arimo abo bana burungano baba abo twakinanaga barimo abo nagiye mbura nabo nagiye mbashyiramo kuko naravugaga nti ubu nibwo buryo bwonyine bwo gutuma amazina yabo atazibagirana genocide rero yakorewe abatutsi yashegeshe igice cya Bugesera ariko si wonyine n'ahandi ubwo ntabwo twavuze ibindi bice wenda bwo butaha ubwo tuzaba tuganira kuri ubu bushakashatsi turi gukora umwaka utaha hari inyandiko nteganya gusohora cyo giye wenda nibwo tuzavuga ku bindi bice byo mu kindi gihugu mu gihugu hose muri rusange kugira ngo tuvuge ku buremere bwa genocide kuko hari ubwo benshi bashaka kuyigira deba ariko burya mbere yo kuyigira deba nubwo ndavuga bahakana n'abapfobya genocide genocide ni ubuzima twabuze ni ubuzima bw'abacu twabuze ni n'agahinda twasigaranye kuko twababuze ni ibikomere twasigaranye ko twababuze nafashe nkimara kwandika iki gitabo numvishe ari nk'umutwaro nari mfite uguye hasi ndavuga nti hari ikindi kintu cyari kimvuyemo kijya hasi ubu ngubu amateka yanjye sinyiyatwara mu mutima nyatwara muri iki gitabo iyo nshatse kuyatekereza nyatekereza kuri Amazone nyatekereza ko kino gitabo kiri ubwo mvuze icyo ngiye cyo kugira ngo nkangurire abarokotse genocide yakorewe abatutsi aho bari hose mu bushobozi bafite kwandika kuko kwandika ni umuti kwandika ni umuti abatabasha kwandika nabasaba yuko twakwiga uburyo bw'amashusho tukajya dufata imiryango yacu kubakiyifite tugakora filime mbarankuru ntoya bityo ndetse tukanabisakaza hari ibivugwa hari ibasha kuvugwa hari n'ibitabasha kuvugwa muri genocide yakorewe abatutsi nibwo bwa mbere mu mateka ya genocide zabayeho zose ku isi icyaha cyo gufatwa ku ngufu cyabayeho ibyo rero ababikorewe nagiye mpura nabo benshi ni ibintu bitavugwa ni n'agahoma munwa ni inomabre nk'uko hari umwanditsi umwe w'isi gitabo cye inomabre n'agahoma munwa ibyo rero ibibasha kuvugwa ibyo tubasha gusohora reka tubisohore kuko igitabo cy'Adelaide yo mu Faransa Adelaide urakoze cyane ni inshuti yanjye urakoze kumunyibutsa yari kuzagira ngo nibagiwe izina rye ariko Adelaide igitabo cye inomabre nacyo ni ikindi gitabo kivuga ku mateka ya genocide ndetse n'inzira ndende y'umusaraba yanyuzemo rero twese dutere ikirenge twandike ariko tunasome ngira ngo ndagushimira kuba wabashije kuntumira kugira ngo tuvuge kuri iki gitabo tunashibashe kugikundisha hari ubwo tuvuga tuti uriya yanditse kuri genocide turayizi se hari igishya ko twese twayibayemo ariko ni byiza yuko mu kubwira abana bacu batoya ni byiza ko tubagurira udutabo nk'utu ngutu ni ibitabo biba bitari binini cyane hanyuma bakabisoma tukaganira ku byo basomye hanyuma icyo gihe byagura intekerezo zabo ariko bigatuma nayo mateka dushaka ko bamenya bayamenya ubwo ndagushimira ko wafashe izo mpu zombi hari abasomyi hari n'abanditsi nanjye rero ndagushimira muri uwo mujyo murakoze cyane ndibutsa ko icyo gitabo ntabwo ari gito cyane kuko gifite amapaji 90 niba ntibeshye kiba rero mu kugushimira nsoza twagarutse cyane ku buzima n'urupfu inyamata ari byo wise mu cyongereza life and death in nyamata la vie et la mort a nyamata ubuhamya bwawe bwo nyine bwanditse
ukaba watweretse igihe ababyeyi bawe bagereye Nyamata mu Bugesera muri 59 bakugeza bashyizwe mu nkambi muri za 62 ukagira amatsiko y'ibintu babayemo hagati aho ngaho kuva baba deporte bajyanwa bunyago kugera Nyamata bavuye mu majyaruguru aho bakomoka uri umwana umaze gusobanukirwa umaze kuba mukuru ukavuga uti babagaho bati wabitubwiye muri makeya ugaruka no kuri ubuzima bwawe nyirizina muri genocide indani igihe abatutsi bicwaga utwereka inzira waciyemo ni n'akababaro kabo mwari kumwe ukuntu bishwe ibyo byose ndabigushimira kuba ubitubwiye mu mwanya utari mutoya hari aho wavuze ngo uyu mwanya ni muto reka tu yewe mu biganiro byanjye nk'ibi ngibi ntabwo umwanya uba ari muto ni ibiganiro nk'ibi ntabwo byumvwa n'abantu baba aribo bose ni igihe iyo wumva ushaka kumva ikintu nk'iki ntabwo bisaba ntabwo ugomba kuvuga muri 5 cyangwa 10 sans documentaire ugomba na mateka tugomba kuyavuga twisanzuye nta kwihuta uwihuta ntabwo yabyumva birumvikana nagira ngo rero ndizeye nkushimire nkubwire nti icyizere warangirijeho kuri icyo gitabo kiragaragara mu buryo uvuga wemye ushaka yuko abazagukomokaho abazadukomokaho batazagwa mu mutego w'ibyo twaguyemo ntabwo ari umutego kuko wavuze ko byari ari ibintu byateguwe ariko batazashitezuka bakaba hakorwa ibintu nk'ibi ngibi Imana y'u Rwanda ikomeze ikurinde mwifurije ibihe byiza bisoza umwaka naho ubutaha kuri icyo gitabo gikurikiyeho kivuga ku nzibutso za Jenoside yakorewe Abatutsi numvise wadusangije mu buryo bwimbitse urakoze cyane kandi nakoze namwe Karima mugire umugoroba mwiza n'umwaka mushya muhire ntabwo watubwiyeho igitabo umuntu yakibona ariko igitabo kiraboneka ubu ngubu kuba ari mu Rwanda igitabo kiraboneka kuri librairie Kirezi ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali ndetse no ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi hanyuma kuba ari mu mahanga igitabo kiboneka kuri Amazon Goodreads and Barnes and Noble naho bashobora kukibonaho urakoze cyane